nongeye kubaramutsa mu izina ry'Umwami wacu Kristo. Uyu munsi nejejwe no kongera kubana namwe mu buryo bwo gusangira ijambo ry'Imana dukoresheje amagambo yo muri Yohana igice cya gatandatu umurongo wa 24 kugeza ku murongo wa 34. Aya ni amagambo meza tugiye kurebaho, ariko mbere y'uko tuyinjiramo reka dusenge Imana. Mana ihoraho, Mana ishobora byose, twongeye kugushimira aho dukuye n'aho tugejeje, twongeye kugushimira ko waturinze, twongeye gushimira ko tugihumeka umwuka w'abazima. Turakwinginze kugira ngo ukomeze kubana natwe, kandi umwuka wawe wera adufashe. Adufashe gukomeza kwerekeza ibyiringiro byacu kuri wowe, adufashe gukomeza kumva ijambo ryawe no kurishyira mu ngiro, ndetse no gukora icyo ridutegeka. Adufashe kumva amagambo n'ijambo watugeneye uyu munsi ngo birushirizeho kutwubaka. Umwuka wawe akomeze kutuyobora no kutwigisha, ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Uyu munsi nifuze ko tuganira ku magambo meza ari muri Yohana igice ni cya gatandatu umurongo ni wa 24 kugeza kuri 34. Ni amagambo tubona kandi dusoma ubwa mbere tubanje kureba muri kontekste cyangwa se ibyariho biba. Tubona yuko Yesu yari yamaze kumaranya umwanya munini n'abantu benshi, ndetse yamaze kubagaburira, yabahaye imigati, yabahaye ifi, bariye banezerewe bameze neza. Turongera kandi tukabona yuko kubera ko abantu bari banyuzwe, bakanyuzwa n'ijambo bumvise, bakanyurwa n'ibitunga umubiri babonye, hari ukuntu nanone bagarutse baje bamushaka bagira ngo yongere abagirire, yongere abafate nk'uko yari abafashe na mbere. Muri uko kuza bamushaka, muri uko kuza bamureba, bahageze ntibamubona, cyakoze babona ubwato baribaza bati uyu muntu yagiye he ko yararaha none tukaba tutamubona. Ntabwo bari bamenye, ntabwo bari babonye cya gitangaza kindi yari amaze gukora cyo kugenda hejuru y'amazi. Ibyo ni nk'aho babihishwe, ahubwo bikabonwa n'abigishwa bye. Nuko baragenda bajya kumutegera hakurya, noneho ngo bageze hakurya baramureba baramubaza batari ko aha wahageze uti. Usanga yuko muri iki gice kirimo ibibazo byinshi bagiye bamubaza, ariko nk'uko bamubajije nawe yagiye abasubiza. Icyo nshaka kugeraho kuri uyu munsi, nshaka ko tuganiraho, ni ugushaka Yesu kubw'inyungu zawe, ni ugushaka Yesu kubw'inyungu zawe. Ni motife mbi, ni motifu itari yo, ariko irebye abantu bafite icyari kibazanye, bafite icyo bashakaga, bafite uburyo Yesu babajije Yesu n'uburyo yabashubije. Reka twumve uburyo yabashubije, reka twumve ikiganiro bagiranye. Ngo nuko abo bantu babonye ko Yesu n'abigishwa be badahari, bikira muri ayo mato ubwabo bajya Kaperinawumu kumushakayo. Muri 25 ngo bamubonye hakurya y'inyanja baramubaza bati mwigisha wageje hano ute, cyangwa se wageze hano ute. Ngiki kibazo bamubajije, ngiki kibazo gikomeye bamugejejeho. Bamubajije icyo kibazo arababwira ati mwabagabo nubwo mumbarira icyo kibazo ngo ahanahageje nte, ahanahaje nte, ntabwo icyo ngicyo icyo munshakira ndakizi. Reka turebe icyo yababwiye. Ngo Yesu arabasubiza ati
Nukuri, nukuri, ndababwira yuko ibimenyetso mwabonye atari byo bituma munshaka ngo ahubwo ni ya mitsima mwariye mu gahaga. Bivuga yuko yabarebye mu mitsima, yabarebye mu bitekerezo, yabarebye akurikije ukuntu baje bamubaza, abona yuko ikibazanye ari ibintu bashaka. Materialism. Hari igihe dukurikira Yesu, hari igihe dushaka Yesu, hari igihe tuvuga Yesu, hari igihe yewe tunashaka no kumukorera kubera maronko, kubera ibyo dushaka, kubera ibyo twifuza, atari uko twanyuzwe nawe, atari uko twanyuzwe n'inyigisho ze, atari uko twahisemo guhinduka ngo duhinduke twihane ibyaha, duhinduke abantu bashya, aduhindure bashya, noneho tumukurikire kubera inzara n'inyota yo gushaka kumumenya, yo gushaka guhesha Imana icyubahiro mu bugingo bwacu. Hari igihe tumushaka kubera inyungu zitandukanye n'icyo twifuriza, ahubwo gihwanye na kamere k'ibyo twifuza twebwe ubwacu. N'uyu munsi wa none ushobora gushanga yuko hari abantu cyangwa se bajya mu murimo w'Imana kubera inyungu bafite bashakamo, cyangwa se bakurikira Imana kubera ibyo bashakaho kuri Yesu, cyangwa se baza gusenga kubera kugira ati yenda hari icyo nabona. Ndibuka kera turi abana twajyaga tujya gusenga, twabaga mu makambi y'impunzi, ariko twajya gusenga ku cyumweru, ugasanga abamisiyoneri baje bafite amakreyo, bafite imyenda se, noneho ukamenya yuko nujya imbere ukihana ugapfukama, kwa kundi bagutwara ku ruhande bakaza kugusengera, hanyuma baraguha ishati, baraguha ikaramu se, baraguha ikreyo se, ukagenda witahiye wishimye, ariko mu by'ukuri umugambi wawe kwari ukuvuga ngo noneho ndebe icyo ntahana uyu munsi. Ni nkacyo Yesu yababwiye ahangaha ati ndazi icyo munshakira. Ntabwo munshaka kuko mufite inzara n'inyota yo kumva ijambo ry'Imana, ahubwo murashaka kubera ya migati na ya mafi. Wrong motive. Arabakonfronta, arabareba, arababwira, ababwira icyo abona basomyemwo, ababwira icyo abona kiri mu mitima yabo. Ahubwo ni ya mitsima mwariye mu gahaga, nicyo kibazanye, nicyo gitumye muza kunshaka, si ikindi. None harababwira tumva rero, noneho mbagira inama, nimureke izo nda nini, nimureke izo nda zanyu, ntimukorere ibyo kurya bishira ngo ahubwo mukorere ibyo kurya bigumaho kugeza ku bugingo buhoraho, ibyo umwana w'umuntu atazabaha, kuko se ari we mwana yamushyizeho ikimenyetso cyayo. Ababwiye ibitandukanye n'ibyo bashakaga, ababwiye yuko bakwiye kumushaka kubera impamvu z'uko imitima yabo ikeneye gukizwa, imitima yabo ikeneye ubugingo budashira. Arababwira ati nimureka gukurikirana ibyo kurya. Iyo usomye ukomeje muri aya magambo usanga baramubajije ngo none se urashaka ko dukora iki, ngo none tubigenze dute. Ni nk'aho yavugaga ngo reka tubwire icyo gukora, nk'aho ibyo bakora ari byo bibageza ku gakiza, ariko ibyo bakora imirimo ntabwo ariyo itugeza ku gakiza. Noneho nawe arababwira ati ibyo mwashakaga si byo, inzira mwaciyemo ntabwo ariyo, ahubwo mukwiye gushaka agakiza, mukwiye gushakira Yesu impamvu nyayo, impamvu y'ukuri, kandi mukamushakira mu nzira iriyo. Ngira ngo byarabatangaje, ngira ngo uko kuvuga ngo tubwire icyo gukora ni nk'aho bari basubiye mu isezerano rya kera, bakareba bati Mose we yaduhaye liste y'ibintu y'amategeko dukwiye gukurikiza
kugira ngo twubahe Imana kandi twubahishe Imana kugira ngo tubabakira. Ngira ngo banagiraga bati ibyo byo nicyo gihe Imana yaduhaye Imana. Ariko arababwira ati icyo mukwiye gukora ni ukwizera. Bivuga iki rero? Bivuga yuko dukwiye gushaka Yesu kandi tugamushaka mu nzira iriyo, kandi inzira iriyo niyo kwizera. Ni uguca mu kwizera. Agakiza tukabona kubw'ukwizera, ntitubona agakiza kubera ubw'imirimo twakoze cyangwa se imirimo dukora. Ariko bo bati dukora iki? Nibwira yuko ari inyigisho ikomeye cyane, cyane cyane iyo urebye muri ayo magambo yabashubije muri 28 bamubajije bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana. Tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana? Arabasubiza ati umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera uwantumye. Ukwizera niyo nzira yonyine itugeza ku gakiza, niyo nzira yonyine iduhesha ubugingo budashira, niyo nzira yonyine nicyo dukwiye gushakira Yesu atari kumushakira inda zacu cyangwa se amaramuko. Motifo yacu ikwiye kuba motifu yo hejuru, cyangwa se motifu itugeza ku gakiza, atari motifu yo kubeshya, atari motifu yo kwishakira amaronko, atari motifu, atari impamvu z'inyungu z'ibyo twunguka, haba mu buryo bw'umutungo cyangwa se haba mu buryo bw'umubiri. Ahubwo dukwiye kugira inzara n'inyota yo kumenya ijambo ry'Imana, inzara n'inyota byo kubona agakiza, inzara n'inyota by'ibizanwa n'ukwizera Imana, kuko twemereye kwakira Yesu Kristo mu bugingo bwacu ngo abe umukiza kandi abe umwami w'ubugingo bwacu. Yesu arababwira ati ibyo byo kurya mushaka ntibihagije, ntibinakwiye. Yego, dukwiye kurya, niko ko tugira inzara, ariko hari n'inzara y'umutima, hari n'inzara n'inyota by'umwuka. Arabasubiza ati umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera uwantumye. Amaze kubabwira amagambo baramubaza bati urakora ikihe kimenyetso ngo tukirebe tukwizere, cyangwa se twizere. Ni nk'uko bari bagishakisha bavuga bati uyu muntu twashakaga twari tuzi ko aje kuba umwami wa Yuda, twari tuzi ko azatugeza mu bikomeye, twari tuje ko aje kutuyobora, none ariho aratubwira urundi rurimi tutwumva, ariho aratwigisha izindi nyigisho tuzumva, ariho aratubwira ko ari Mesiya. Twabimenya dute? Twabyemera dute? Twabyizera dute? Mbuko Yesu yabashubije. Yesu arababwira ati nukuri nukuri ndababwira yuko Mose atari we wabahaye umutsima uvuye mu ijuru, ahubwo ni Data ubaha umutsima w'ukuri uvuye mu ijuru. Kuko umutsima w'Imana ari umanuka uva mu ijuru ugaha abari mu isi ubugingo. Urumva yuko avuze ikintu gitandukanye na cya kindi baje bashaka. Urumva ko avuze ikintu gitandukanye n'icyo batekerezaga. Urumva ko za nyungu zabo bishakiraga atari zo babonye, ahubwo aberekeje iyindi nzira, kandi iyo nzira bacishijemo ari inzira yo kwizera. Inzira ibahesha ubugingo budashira. Inzira ibahesha umugati w'ubugingo. Muri 34. Baramubwira bati databuja ujye uduha uwo mutsima iteka. Ni nkaho bageze aho ngaho bakemera bagatsindwa, bakabona ko uwo mutsima tanga, bakabona ko uwo mutsima w'ubugingo ari wo bakwiye, ari wo bakeneye, ari wo wasatisfeza
yanzara yabo y'umwuka atari y'umubiri gusa. Nicyo kintu Yesu yashaka kubagezaho. Ariko abayitwara bukeye, abaheraho bari bageze, abakuraho bari bari, agendana nabo urugendo, abasubiza ibibazo bituma batekereza, bituma bibaza, abageza kuri ya nzira yo kwemera kwakira, yo kwemera gusaba, yo kwemera kuvuga ngo koko uwo mugati niwo dushaka ujye uduha. Bantu b'Imana, hari igihe dushaka Yesu mu buryo butari bwo, hari igihe duca mu nzira zitari zo, hari igihe ibyo dushyira imbere atari by'Imana ishaka ko dushyira imbere, hari igihe dukururwa n'iby'isi tugashakira umunezero aho utari, tugashakira amaronko atari, tugashakira ubukire aho butari, aho gutumbera inzira imwe, aho gushaka agakiza, aho gushaka ibirama, aho gushaka ibyo mu ijuru, aho gushaka no kunyoterwa no kugira inzara y'agakiza. Icyo Yesu agushakira n'icyo ashakira no kugira ngo aguhe umugati w'ubugingo. Kandi uwo mugati w'ubugingo uca mu nzira yo kwizera. Izere, wakira Umwami Yesu, erekeza ibyiringiro byawe ku Mana, unyurwe, kuko iby'isi ntibizakunyura kandi iby'isi ntibizaguhaza. Umutima wo uzahora ushaka kandi urarikiye gushira iyo nzara n'inyota, kandi wabimara wenyine n'ukwizera Umwami Yesu, n'ukumenya Kristo, n'uguhinduka ukava mu bya kera ukaza mu bishya, n'ukugira waho werekeza ibyiringiro byawe, kandi nta handi atari ku Mana yaturemye, yadukunze, ikabitwereka, ikatugira. Niwe mutabazi wenyine dufite kuri iyi si, niwe wadutabara icyorezo cya COVID-19, niwe twahungiraho, niwe waduha ubugingo, kandi noneho n'ubw'Imana yaduhamagara, tukagenda tuzi aho tujya, tuzi ko tugiye kubona Umwami wacu Yesu Kristo, uwadukunze, uwaduhaye Umwana wayo ngo aze muri iyi si kugira ngo tumumenye, kugira ngo tuyimenye, kugira ngo tumwakire, tubone ubugingo budashira. Inzira ni imwe, icyo wakora ni kimwe, ni ukwizera. Reka dusenge Imana. Turagushima Imana ishobora byose, niwe ushoboza abantu, umwuka wawe wera niwe uducindanisiriza, niwe utwereka inzira y'ukuri, niwe udufungura imitima, niwe udufasha gutsindwa n'ibyaha byacu, tukemera kwicisha bugufi, tukemera kwizera, tukakira agakiza. Ntabwo ari iby'isi, ntabwo ari imigati, ntabwo ari amafaranga, ntabwo ari iby'isi itanga, ahubwo nibyo utanga. Turakwinginze ngo Umwuka wawe wera dufashe gusobanukirwa no kumva, kugira ngo tunyurwe n'ijambo ryawe, kugira ngo tunyurwe no kukwizera, kugira ngo tunyurwe no kugendana nawe, kubwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.